TG Nyarugenge impamvu kubabarira. Bwana Perezida w'Inteko iburanisha urubanza ruregwamo Manirakiza Théogène rufite nimero RP 00840 akarongo 2023 TG Nyarugenge. Nyuma y'ikiganiro nagiranye na Manirakiza Théogène akoresheje telefone ya gereza ya Nyarugenge ndetse hamwe na hamwe mu ninumwa yantumyeho mu bihe bitandukanye, mbandikiye mbamenyesha ko namaze kumubabarira ku giti cyanjye nkaba ntacyo nyimukurikiranyeho. Mu bushishozi bwanyu muzasuzume niba Manirakiza Théogène Manirakiza Théogène yakurikiranwa adafunzwe kugira ngo abashe kwita ku muryango we n'abana be muri rusange. Tubaye tubashimiye, murakoze. Nzizera Aimable ahita asiraho sinyatire ye. Bimenyeshejwe umushinjacyaha Manirakiza Théogène, abunganizi ba Manirakiza Théogène. Mumvura y'amahindu, mumvura y'amahindu ni ku itariki ya 13 z'ukwezi kwa 11 2023 ku isaha ya 3:30 za hano iki igari. Twaje mu rubanza rwa Manirakiza Théogène wamenyekanye ku kinyamakuru cyandika ndetse kikaba gifite n'umuyoboro wa YouTube hano mu Rwanda cyitwa Ukwezi TV, ndetse no mu mashusho muri kuza kubonamo umugabo witwa X Dira. Numugabo wakubitiwe urushi i Burundi, twagiye tubivuga. Numugabo nawe ukurikiranyeho icyaha cy'ubujura cyangwa se icyaha nawe yakoreye mu gihugu cy'u Burundi, bwatwaraga telefone ya The Ben. Nawe ndakeka muri kumubona mu mashusho yanyu ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa 10 umwaka wa 2023 urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwataye muri yombi Manirakiza Théogène akekwaho ibyaha byo kwakira ruswa cyangwa se ibyaha bya ruswa. Byatangajwe ko yafatiwe mu cyuho cya ruswa $500,000 y'amafaranga y'u Rwanda. Kuri uyu wa 20 cyangwa se kuri 24 nibwo Manirakiza Théogène yagejejwe imbere y'urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro. Uyu mugabo yaje yambaye agakote ndetse n'ipantaro nk'uko umwagiye mubibona muri video zigiye zitandukanye, ariko uyu munsi ntabwo ariko yaje yambaye, dore ko twabanjije no kumuyoberwa mu modoka ya RCS. Murayizi iryo bara muri kuribona, ni plaque ni GR, ni modoka rwose itwara cyangwa se modoka ya guverinoma itwara imfungwa n'abagororwa nk'uko muri kubibona mu mashusho yanyu. Ni mumvura nyinshi. Nshimira rwose n'umuntu umbwiye ati Emi ndabizi uri mu kazi uba waje kudushakira amakuru isaha kuyindi. Nizere ko rero mumeze neza aho tugiye kuganira kuri iki kibazo cy'umugabo witwa Amana Irakiza Jean Paul. Uyu mugabo witwa ngo Amana Irakiza bose kuki Jean Paul yanje mu mutwe cyane. Sha Jean Paul ndagukumbuye pe. Ndagukumbuye. Ku itariki rero ya 24 z'ukwezi kwa 10 nibwo Manirakiza Théogène yagejejwe imbere y'urukiko ubushinjacyaha bumuregamo ibyaha gukangisha, gusebya. Bavuga ko iki cyaha yagikoreye uwitwa Nzizera Aimable, yagiye akangisha ko azamukoraho inkuru zisebya mu bihe bigiye bitandukanye. Ubushinjacyaha buvuga ko muri Mutarama 2023 Manirakiza yakoze inkuru isebya Nzizera Aimable ifite umutwe ugira uti Nzizera uzwiho guhemukira rubanda, icyo agamije ni ugusebya umurimo w'Imana. Iyi nkuru ngo Nzizera yishyuye amafaranga y'u Rwanda $100,000 kugira ngo Manirakiza ayikureho muri Kanama 2023, kandi ngo Manirakiza yongeye koherereza Nzizera Aimable ikiganiro kigamije kumutera ubwoba gifite umutwe w'inkuru igira uti Operation Mafia, uko Nzizera yemeye gukorana n'Interahamwe ngo azagororerwe isambu. Ibi ngo yabishingiraga ku rubanza rwari ruherutse kuba rw'uwitwa Nkundabanyanga Eugene wari warambuwe isambu ndetse akurikiranyweho ibyaha bya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Ubushinjacyaha bwavuze ko
icyo gihe nzizera yabwiye nzizera yatanze ibihumbi 200 by'amafaranga y'u Rwanda iyo nkuru atayitambutsa ku kinyamakuru cye cya YouTube cyangwa se ku kinyamakuru kiwe rero uyu munsi nibwo uwitwa Manirakiza Théogène yaje kuburana n'ubundi kwifungwa n'ifungurwa by'agateganyo aho nubundi yari yakatiwe n'urukiko rwibanze rwa Kicukiro gufungwa iminsi 30 muri gereza nkuru y'Amageragere uyu nzizera Aimable wenda hari abantu mutamwibuka nimba mwibuka igitaramo kigize kuba cya gospel mu Rwanda hakaza kugaragaramo ko hari abahanzi batigeze bishyurwa cyangwa se batahawe amafaranga uwo niwe nzizera Aimable nimba nanone munibuka ibyigize kuba ngo chano y'abana b'abakobwa bitwa Avestine na Dorcas wenda n'ukugira ngo nkomeze kubibutsa uwitwa nzizera Aimable ariko akakanya ubu duhagaza aha amakuru angeraho reka nyabatemo deri iyi baruwa uyishyiremo ariko nanone mbere yuko nza kubatamo reka nkomeze mbabwire cyangwa se nkomeze mbanyuriremo uko urubanza rwa mbere rwari rwaragenze uwitwa Théogène yiregura yavuze yuko uwitwa Théo yiregura yavuze yuko yari afitanye amasezerano yo gukorana kugira aya masezerano kuzatangira muri mata 2024 akaba aribwo aya masezerano yagombaga kubahirizwa ariko mu kwakira 2023 Manirakiza yasabye ko nzizera aho bahurira akamuha miliyoni 2 z'amafaranga y'u Rwanda ngo ibyo kumusebya bibe byahagarara nzizera yamusubije ko ayo mafaranga atayabona ariko ko yaba amuhaye 500,000 by'amafaranga y'u Rwanda bahana umunsi agomba kumuheraho ayo mafaranga Manirakiza yatawe muri yombi amaze kwakira ayo mafaranga Manirakiza Théogène yemeye ko ayo mafaranga yayafatanywe ariko ko atari amafaranga yavugwa ko ari ruswa ahubwo ko ari amafaranga yari amaze kumuha kugira ngo amwamamarize ibikorwa bye ndetse ko bari bafitanye n'amasezerano y'imikoranire na nzizera Aimable ubushinjacyaha buvuga ko hari impamvu zikomeye zituma Manirakiza Théogène akekwaho icyaha kiri icyaha zirimo inyandiko igaragaza ko yafatanywe amafaranga 500,000 amasezerano yagiranye na nzizera amubuza gukomeza gukora ibikorwa byo gusaba byo gusebya ibikorwa bye ariko aha kubera icyo aba bantu bemeye yuko bari buze kugirana imikoranire bose ubwabo batari bakora iki batari uyu mudugudu utari wubakwa cyangwa wari watangira kuba wasaba abantu bari buze kuwuturamo ariko ubaka kanya turi kuvugana uwitwa nzizera Aimable yasabiye imbabazi Théogène ni kopi mfite ushobora kwibaza ngo iyi kopi nayikuye aka kazi dukora karagoye iyi mvura muri kuyumva eka mbate masha n'ubundi nibyo mwamereye akazi Nzizera Aimable umujyi wa Kigali nimero ya telefone herwa na 2024 Kigali kuwa 10 z'ukwa 11 2023 Perezida w'Inteko iburanisha urubanza RP 00840 akarongo kaberanye 2023 TG Nyarugenge impamvu kubabarira Bwana Perezida w'Inteko iburanisha urubanza ruregwamo Manirakiza Théogène rufite nimero RP 00840 akarongo 2023 TG Nyarugenge nyuma y'ikiganiro nagiranye na Manirakiza Théogène akoresheje telefone ya gereza ya Nyarugenge ndetse hamwe na hamwe mu ninumwa yantumyeho mu bihe bitandukanye mbandikiye mbamenyesha ko namaze kumubabarira ku giti cyanjye nkaba ntacyo nyimukurikiranyeho mu bushishozi bwanyu muzasuzume niba Manirakiza Théogène Manirakiza Théogène yakurikiranwa adafunzwe
kugira ngo abashe kwita ku muryango we n'abana be muri rusange. Tubaye tubashimiye, murakoze. Nzizera Aimable ahita asiraho sinyatire ye. Bimenyeshejwe umushinjacyaha Manirakiza Theogene, abunganizi ba Manirakiza Theogene. None se Aimable akamwibariza ko wanze kumuha imbabazi bikiri mu maguru mashya. Uyu munsi bigenze, uyu munsi turi ku itariki ya 13. Nzizera, Nzizera Aimable, aha nabwo wabaye intwari cyangwa se wakoze kuba wavuze ati reka ubashe kuba wababarira Theogene, ni ibaruwa yawe ndayiha Derek ayibatemo abereka yuko ibintu ndi gusoma birahari bifitiye kopi yayo yafite abo yabimenyesheje. Ariko nkibaza ese koko nimba Nzizera Aimable ababariye Theogene cyangwa se izi mbabazi zimuhaye, umuntu ashobora kwibaza kubera iki Nzizera atigeze amuhereza imbabazi muri icyo gihe cyose cyangwa se mu minsi uwitwa Theogene yamaze kuri station ya Rib. Kandi kindi Nzizera ko nigize nkubona hano ku rukiko kubera icyo utanaje wenda ngo ngaragaze n'uwo mutwaro cyangwa se uvuga ati uyu muntu namuhaye imbabazi mbikwiye ku mutima, reka nzena nakurikirana iby'urubanza rwe. Aha baca umugani mu Kinyarwanda ngo ubugabo butisubiraho namwe ibindi simbizi. Nta kindi kintu navuze. Ubwo rero bivuze ko ubu Theogene agiye kuburana, ariko nanone sinabura kubatamo exid namuramuzi wakubitiye urushyi Burundi. Uwo nguwo muri kubona ku ifoto uri guseka, exid nawe yaje kuburana kwifungwa nawe. Murabizi ko mu gihugu cy'u Burundi habayeho iyibwa rya telefone y'umuhanzi witwa The Ben ubwo yari yakoreye igitaramo i Burundi. Ni igitaramo cyagiye kivugwa yuko cyagezwe inosho pe kugira ngo kitaba haza kugaragaramo uyu mugabo witwa Xdira wibye telefone ya The Ben. Nawe agiye kuburana muri kumubona mu mashusho, nuwo nguwo mubona w'umusore wambaye rinete ubyibushye kuko aba bantu banaza ngiye sinari nzi ko banaje. Sha Theogene yarahindutse, Xdira yarahindutse. Theogene mu myaka yanjye yose namubonye nari muzi afite umusatsi, ariko izina ry'Imana namurebye ndamuyoberwa ndavuga ati kubera ko nyine ngiye no gutanze ko Theogene atigiza nanaburana. Ariko nakundira ko tumusabire kuba Imana yamufasha ndetse baze no kumva n'ubusabe bwa Nzizera Aimable. Sinabura kumushimira Aimable kuba wenda yatekereje iki kintu akavuga ngo reka iyi baruwa ayandike abe yasabira imbabazi Manirakiza Theogene umaze iminsi itari mike ari mu maboko ataraye. Reka rero dutegereze turebe. Murabyibuka ko Theogene aburana yavuze yuko afite ikibazo cy'umuryango ndetse aza no kuburana avuga ati wenda mwambabarira cyangwa se mwareka nkakurikiranwa nafunze kubera yuko mfite umuryango ngomba kwitaho abana n'umugore, umugore nakazagira. Ikindi yagiye atanga ingwate, yatanze ingwate ifite agaciro ka miliyoni 53 n'ubutaka bufite n'inzu. Ubwo reka dutegereze turebe. Rero murakomeza kubana natwe, Imana ikomeze kubarinda. Amazina yanjye nitwa Emmy.